Ese wabonye umwana Musa Fabri? Umwana wari hano. Uza kuvoma hano uzamuka umusozi. Hano hantu guharu ari nk'umukobwa wahazamuka akajya muri misi. Batazamuka se. Aragana nabara bamisha nabo nabo barakakabiye. Sibyo akabakuru ubujima bwabo gahinduka ariko nabo barakakabiye. Aya nabo bakakabira Fabri. Barakakabira ni bakakabira. Hari misi se ufite impfundiko? Abara babazi ufite da? Urugero nde? Misi Jori. Genda saburatsinze icyo ngukundi urumuntu mugabo ugendo gwiza kandi urugendo ruhire. Reka nizere ko ibintu bimeze neza cyane ku bakunzi b'urugendo online TV bari mu bice bitandukanye. Ndabasuhuje cyane njye nitwa Sam Gakire. Urugendo rurakomeje umunsi ku munsi. Mba ndi kumwe na Jerry muri rwa rugendo rwacu from Kigali to Nyamasheke. Ngira ngo narimaze igihe ntaza Nyamasheke, Nyamasheke muziko ari mu rugo, Nyamasheke muziko tuba tubafite abantu dukorana urugendo umunsi ku munsi. Ariko by'umwihariko umuhungu wanjye Fabrice Faboji ntabwo nabashije kuza kumufatira birote. Ejo bundi ariko uyu munsi naje kugira ngo banze ndebe amanota yagize. Tugeze mu rugo batubwira ko yagiye kuvoma muri iki gitondo, ubu tugiye kujya ahantu Fabrice avoma, ni ahantu hari umusozi Ean. Ngira ngo muraza kubibona, ni ahantu hamanuka cyane hakanazamuka cyane. Ngira ngo abantu bose badukurikiye mwarimukumbuye Fabrice, mwarimukumbuye Vibes, ndetse mwarimukumbuye n'uburyo ajya twakira muri bwa buryo bw'imishogoro cyane. Urugendo online TV, keep watching. Bimeze bite? Masasatu. Nzagatangariza mpfundiko, mbega umusozi uzamuraho amazi. Bitwaye iki? Nuse nawe uzamuka natawe uzamuka kuko bizatuma nasajya najyayo. Cyangwa kabiri gukuba kabiri ko ari kane. Ibimugeze muhita ngo iki? Urwakagaju harya ni kuri ko bahita? Twahise muri ba Nyahe. Nyahe? Ahandi se bimeze bite? Ahandi bimeze neza.
abavandimwe se bako babasize nabashega bagomba nyine kuguma mu rugo amwe bagasigara bakorana n'imirimo twagana tugakora indi urakoma kangahe simbizi meri nyine nanganga birabera banga gatanga nyine nankira mwimiyaga ranga gatatu gatatu uza usubirayo urabona ubu buzima buba bumeze butese bumeze neza tu one side bumeze neza irindi nyine ubaho nabi ariko kaba ubona bakabonye ko abantu bose bari kuri ikiganiro nta muntu utaranyuze mu buzima nyine bwo mu cyaro abenshi reka mvuge abenshi wenda hari uzareba iki kiganiro mu by'ukuri atazi ubu buzima bwo kujya kuvoma ariko ubuzima bwo kujya kuvoma kujya kwahira kujya kuragira umuntu wese wanyuze muri ubu buzima big up upon yourself ndagushimiye cyane kuba warateye intambwe ugakuru ukaba umugabo ariko ukabuzirikana neza ko wanyuze muri ubuzima Fabrice aba arimo bwo kuza kuvoma hano uzamuka umusozi hano hantu buharu hari nk'umukobwa wahazamuka akajya muri misi batazamuka aragana nabara bamisha nabo nabo barakakabiye sobye akabakuru ubujima bwabo gahinduka ariko nabo barakakabiye barakakabira fa barakakabira ni bakakabira hari misi se ufite impfundiko barababa zifite da urugero nde misi jori waramubonye se afite impfundiko nk'umuhungu ajyanga ajya kwiga kungufana karate icyarimwe ariko ushaka kuba umufana ushaka kuba umufana wambaye arisenali umufana se hapo nuko nyine nabonye n'undi mwana nakambara ndavuga tereka cyo kubateza imbere ubona ko fana arisenali icyabura ugomba kwambara brandi zakwishyuye izo muri hopline za hopline sporti za sana juice za gift restauranti nawe se hari senari cyangwa ukambara umwenda uriho wa mushuti wawe wa muganga w'umushuti wawe saronga dr saronga abangaba ariko n'inshuti yawe nigida nari nzi ko uzamutinya kubera wambwiye ngo wamubonye aguruka njye mutinya mutinya se si umuntu ntabwo afite utundi tuntu mutubaraga mu imbere we ariko ni isura ye ni umuntu ni umuntu unanafite n'urukundo unanafashe tuzajya no kumusura ndetse muri ino minsi tuzajya kumusura kuko ni umushyitsi wawe cyane aho duherereye nk'uko nari maze kubibabwira muzi ko dukora ibiganiro byinshi bigiye bitandukanye Fabrice muramuzi muramukunda mwarimu mukumbuye ku ishuri byagenze se Fabrice kuri byagenze neza nuko nyine bitagenze neza cyane nk'uko nabyifuzaga ariko nyine biraza tu urabizi ko ubwashize sana juice na didosi baguhaye radio ntagira apfa se apfa aracyari nzima bakubwiye ko ubu bazaguha iki telefone none hari n'ikindi kintu bavuze bazaguhemba uzi ko we bavuze ko bazaguhemba itike yo kukujyana Dubai gutembera yego amanota ari amanota ariko ntiwayabona 95 yajya bigusaba kurara mu ishuri 95 ndi mu wa gatanu ahaha babikomeye nuwa mbere ari igihe tutayagwaho harya diregiteri wanyu bamwitane Kayireze Eminem Eminem ameze neza ameze neza arafiringa abandi bantu si binyamashike bameze bate ameze neza ikigezwe ubu ni umushogoro kuko kiva baragifunze umushogoro ni iki se umushogoro se umushogoro weze nasa ko turawurisha iki ubu tugiye guhita tujya kurya umushogoro ni iki kereka nusanga umutsima nyine uhari tugahita turisha umushogoro ariko ngira ngo umushogoro niwe ujya utuma uzana ubwenge uzana se ngewe uke umwana w'i Kigali ko ahorera ifiritu n'inyama ngewe niwe mbonye umwumbati nshima nyagasani mwahinze se nyamashike barahinga ntukajya udusebye ahinga da n'ibintu byose n'imyumbati cya kabiri kifuza igikamembe zituruka nyamashike nyamashike bari bari gukora urutonde ejo ubundi ngo rw'abantu baho bagira udukoryo ese wabonye umwana Musa Fabri umwana wari hano cyangwa niba mwana ni murumuna wawe asanga ari hano ahubwo ari hano uriya mwana w'abantu bari kuvuga ati ni umuvandimwe wa Fabrice ibyo bintu abantu babivuzeho cyane ariko ubwo ni uko bimeze abantu bashobora gusa ntacyo bitwaye bite bya mushiti wawe wundi mbogo dore mbogo se dore mvubu dore maramba namukumbuye namukumbuye ariko rero sinzana namubonye atashye ubukwe nyamashake nyamashake sinzi ubona aratahibuka da
bira bintu byo kuba mutahuye na Dorimbogo kandi mukumburanye amazi iminsi ampamagara kumbaza ngirango nawe tuzajya kumusura ahantu akora yabonye kandi kazi sega akora hesha noneho sega arya ni mu bisoro sinza ribiki muri mu bisoro mu bisoro singi tanga amashanyarazi akajwa shabu kora amafa kuvuga kunze Ayo gakunze nako karagukunda ariko ukanga nako karakwanga. Sena akazi kabi kabaho. Na akazi kaba kabisha kabaho. Kaba kabi kuko ari wabakishije mongo kabe kabe. Nk'abantu se bakora amasando ku cyangwa bajya bashingura. Ako niko kazi ka mbere kabaho gakomeye. Kaba kari gutuma mu ijuru n'aba babona abaturage. None Katuma mu ijuru ba. Nose abantu bose bapfuye arabizi neza ko bajya mu ijuru. Gabona ariko nyine dufite itandukaniro ebyiri umuntu ashobora kujya mu ijuru cyangwa akajya ku muriro nyine agashobora ku muriro ku ziko nyine nawe bakarajya bamucubuja nyine buri munsi ariko nyine akenshi na kenshi hari igihe usanga imana aribo yabigeneye nyine ugasanga mu ijuru nabo bakeneye abaturage noneho wa muntu uba uri ku isi aba aravuga ati reka tumubikemo hano imana izaze kumutora nta muntu umuruje n'ubundi rero nyine bazamujyane gushyingura burya byavuye igihe abere yari amaze kwica nimba arabere wari yishe adama gahini yari yishe abere nako nyine gahini yari yishe abere noneho nyine yabonye igisiga kiri gutaba ikindi cyacishe nawe aracukurura atabamo abere ibyo bintu se wabikuye Fabri byanditse he yanditse muri bibiliya muri kangahe na kangahe simbizi jya muri bibiliya muri old testament rangira abantu nyine yawe ariko ndangabashe nakubwira ko nahunze nahuzi ariko nyine narabonye sibyo natafashe umurongo warayibagiwe ese ubwo abantu bazajya mu ijuru ni abantu bakoze iki simbizi imana se ko ari ifite imana se ko ari izi ukuntu bazajyayo nose ubu wowe wajya he ubu ngubu wajya kota njyewe se ahape se najya kota najya kumweru da kuko umweru niwo ugaragara ku manywa ibihe bikorwa byawe byakujyana mu ijuru Fabri ntanjyane mu ijuru gufasha ariko samu mu mategeko 10 y'umwari sinari numva ngo ntugaterane ibuye kandi ujye uyaterana nyine ndabikora kuko nabiri mu mategeko 10 y'imana nkuba nkuru by'imana ibuza ntaguterana amabuye birimo ntukarwane ariko ntukarwane birimo ntukarwane naryo ntaririmo mategeko 10 y'imana naryo ntaririmo nayahe twagiye uragara usenga imana umwe gusa ntukice ntugasambane mbo uragara usenga ku isabato gusa wikunde nk'uko ukunda mugenzi wawe ntukifize umugore w'abandi kandi nawe usize uwawe ibyo bintu nshaka gushyiraho komenti ibyo bintu ntukifuze umugore w'abandi ufite uwawe nk'umugabo agiye muri bara ahuye n'umukobwa ahuye n'umugore abona ni mwiza kurusha uwe atangiye kumwifuza icyo ni icyaha ntukifuze umugore w'abandi kandi usize uwawe fata uwawe haba hari impamvu imana iba yaramuguhaye nawe se baramuguhaye imana iba yaramuguhaye ni videra nta bwenge igira se care for yours but not others ubu ni Fabrice izo ni impanuro ari kubaha ngo mu byo yakuye muri bible ntukifuze umugore wundi ibyo ntiwabivuga gute mu cyongereza Don't need others wife why you are leaving yours. You know, look if you're going to go around the corner, you're going to go. Hehe. Shango kuba shira ngumugora ya munzu wayinwera gafanta o kabugiye nkara mwiryaje ukajya mu kabari narangiza ukibera ngurutya narangiza nyuma yaho wagera mu rugo ukavuga ati umugore wange nabonye umugore muri kiwanu nabonye umugore mwiza agiye muri gift restaurant mbabona cyane numva arakurenza umugore wawe nawe ahita arakara ndabizi ko mu cyaro Nyamasheke banywa inzoga nabonye abantu bari kunywa utwagwa na twatu bari abantu bo wababwira icyo abantu b'abagabo bajya mu kabari reba n'ubu mu gitondo hari abo mbonye ariko bibaho
Abari mpamvu nyinshi zituma umugabo ajya mu kabari. Kujya mu kabari si icyaha pe, ariko ni ukunywa ukarenza urugero. Amafaranga aba ari ayawe, nta muntu umwe afatanyije kuyakorera. Ariko ujya mu kabari urugo rwawe ruraburaye, urugo nyine rwawe ruraburaye. None se uri kumva, urugo rwawe ruraburaye, umaze gukoresha 50,000 wiguriye, wiguriye za peti mitingi, wiguriye za burusheti, wiguriye ibirayi, wiguriye ifi. Urugo rwawe umwana ari kwayura, ari kwayura muri Kongo bagahita babona, bagahita babona aho bacisha misire. Aho ukambwira ngo porobureme. Porobureme. Ujya kunywa. Bakarenza urugero. Cyangwa se abana babo ntibajye ku ishuri. Ese kuri ambasaderi w'abana, uri umuvugizi w'abana, uri umwe mu bana hano mu Rwanda bavuga bakumvuga n'abantu benshi cyane. Uzakora iki kugira ngo uce ibyo bintu cyane cyane turebye ku burenganzira bw'abana? Njyose. Njyewe banoye kuba umuyobozi w'abana mu ntara y'Iburasirazuba, Iburengerazuba da. Ibiryo mu ishuri? No mu kigo, ariko ndumubaza ibiryo n'uburezi bitwaye iki se? Ibiryo? N'uburezi. Ndabikubita da ngo beshya se. Nimba abandi se bari kurya indazi imwe ngiye nkarya dutanu, se bari mu itandukaniro. Nimba abandi bari kurya ipuri imwe ngiye nkarya dutanu, haba hari mu itandukaniro da? Hari mu itandukaniro. Ngambwira rero nk'umuyobozi w'abana, ubona ari biki bikunda kubangamira uburenganzira bw'abana? Nyine ibintu bigomba bishobora kubangamira uburenganzira bw'umwana. Ibintu by'umuntu, imbogamizi cyangwa se ibintu ubona bakorera nk'abana ukabona birakubabaje? Yewe ni nko kumva nk'umwana abya afite imyaka 10. Oya ntaba haba imyaka 10? Nguki? Komereza. Uwo mwana ubu byara afite imyaka 10 ya Fabrice urabeke. Nguki? Erega buriya. Umwana wese uko yabangana kose iyo yavuca mu buzima bwiza, nubwo agira imyaka 9 yabyara. Kubera iki se? Yaravutse mu buzima bwiza, noza umubiri we nta kibazo ufite, ataragwingiye. Ntanu ujya kubona umukobwa arabyaye. None rero nanga iyo nk'umwana bamufashe ku ngufu, nyine akiri atarafatiranga muntu nyine. Nibyo nanga rero, iyo umwana bamufashe ku ngufu atarafatiranga muntu, umwana akadakomva ngo agiye afite 15. Ubwo umwana abyara azaba amurusha imyaka 15. Ubwo n'umwana akuze akadakumva ko nyina amurusha imyaka 15, saba ari ikindi gisebo. Aba ari ikindi gisebo nacyo. Kumva ko mama amurusha imyaka 15, bazajya utambuka bakagusaza ati mama yakubye afite imyaka 15. Icyo aba ari gisebo. Ibyo bibaho ku bantu bafashwe ku ngufu, ku bantu babyaye bafite imyaka mike, eh? Hari igihe nyine uburanga amashereka kumwosha, kuko uba uri ukiri muto wewe utaragira amashereka. Hari igihe ukoramo virusi nyinshi nka HIV cyangwa AIDS. Nyine hari igihe ukoramo ibyago byinshi, hari n'igihe n'umuryango wawe uhita ukujugunya ukavuga ati ni inda twabyaye, igahita ikujugunya kandi nyine nawe utabishakaga. Zengaruka kuri uwo muntu wabyaye ari muto? Nyine bitera ingaruka, bimuzanira ikimwaro ubundi cyangwa bikamuha ingaruka zo kwandura virusi nyinshi cyane. Yego, ku gihugu? Ku gihugu se? Buriya igihugu nacyo aba ari igisebo. Kumva ngo umukobwa yabyaye afite imyaka 15 nacyo aba ari ikindi gisebo ku gihugu. None se ubwo wowe n'ubwawe iyo uyoboye igihugu ukajya kumva ngo umukobwa wawe yabyaye afite imyaka 15, nawe uri nka perezida, uri kumva aba atari igisebo? Kumva ngo uturere dutanu ku munsi bafasha abana batanu babyaye bafite imyaka 15, nta gisebo kirenze icyo. Buriya tujya tugira abantu, ugasanga nk'umuntu bamufashe ku ngufu yarabicecetse. Uramutse ubimenye we wakora iki? Mbwira nk'inzira wanyuramo kugira ngo umukorere ubuvugizi. Njyose ngiye biba bintu, hari naho natambutse ngasanga umwana bamugejeje kure, hari naho natambutse ngasanga umwana babigejeje kure. Oyase, hari abo wabonye bari kumufata ku ngufu? Ahantu bita ku kigega haruguru mu rugo hari ikigega gihari nijoro nyine, kuko ari kirekire cyane, ushanga gufata umuntu ukamuzamura hejuru, ntibamenye ibiri kuberayo. Ariko njye amazi yari yagiye, ariko kuko ndi mu rugo numva ku kigega hari ibintu. Reba hano, kuko ndi ku kigega ngere kubone neza. Numva hari ibintu biri guhondagura hejuru y'ikigega. Avuga ati se noneho kwatewe hejuru y'iwacu. Mama ako kanya ahita nano mu munyu nyine njye kureba ako kano duca turahanyura. Nsanga. Wabateye amabuye se? Nkuduta, cece kawumve. Nsanga numva umwana hejuru. Ari kurira? Avuga ati ikigabo kigaragara kimukubita urushyi, avuga ati hano hejuru se hari intare n'ingwe biri kurwana, fata ikibando hejuru kubita. Njya kumva umuntu aragurutse, ndahuruza turamufata. Baramufashe? Baramufashe. Umwana navuga ati nanjye natambutse hano ari nijoro, banumye
ahita mfatirana nyine. Yarafite nk'imyaka ingahe? Umwana se yarafite imyaka 13. Wow, urumva ko wakoze ikintu cy'ubuvugizi? Oya, sene nabije napfuye gukubita sene nzi bari n'umwana abagejeje kure. Napfuye gukubita yo ikibando cyanje. Ariko wasanze batari bamufata. Yasaga mama mfite intwaro yanje. Yene joro sinagira nta kibando mfite. Wapi? Narabimenye. Ariko nje jara gura no mutimbwe. Ariko mfite ikibando cyanje. Irambone kiruka. Ese papri hubu mu gitondo urebe mu mugi nk'ikigari mu gitondo abana baho bafata icyayi n'umugati. Mu cyaro mu gitondo mu mufata iki? Umushogoro n'ubugara bari bwo breakfast. Umushogoro? N'ubugara bari yo breakfast. Ya mu gitondo. Ubu birahari se? Simbije. Umushogoro n'ubugari kubera iki abantu bo mu cyaro subona hari nk'igihe yigana n'umwana wo mu mugi ukabona murushije ubwenge kandi hariye wa mushogoro. Uzimpamvu se? Njye burase nabitindaho umwana wo mu mugi umwana wo mu mugi. We nago we abavuga ati bacyose ko turi abakire ko baraje banyishyura Minerval umunsi ku wundi ariko umwana wo mu cyo nabari kuvuga ati ngiye guhiga ndaye kwa Minerval mama yishyuye ndayibuye ashaka agaciro agurishije isambu agurishije ihene yagize ate nk'umubyagurishije isambu ariko se umwana w'ikigari ko nyina bakora mu kazi ka leta umwana ara muri leta aje akabyuka mu yindi arira bagakoresha umushwara bakamuhanagura naho se ako nawe yurize baraguhanagura indi umanagura bamanagurisha ikibanda ariko afabro uyurize ntago baza ati kwa kundi bahoza abana ati cicekere api nye ntago andi bangu cicekere mukobwa wirira sha nye baramwa ngo zibaho wirira naguri kurira mata baboji abantu bari bagukumbuye yego aho si umunwa uzakugeza simbije umaze kuvaga ibintu byinshi ariko byinshi cyane ariko icyo nakunze nuko ibintu byose wabisize ku murongo uravuga ati ngomba kubanza kwiga kwishura ibintu bimeze neza iki gihembwe hari uburyo amanota twari twagutumye utayabonye ijana ku ijana ariko rari ndakeka gasogiwe byagenze neza warabize nabo ariko ko ayo bari bamusabye se yabonye gasogi si 80 se nta cyane ari afite ariko afite 70 nangahe mva nyine ni 70 ariko umvitandiko niga makabiri ninga magatanu ngo se nafite 70 nangahe yiga makabiri ngo njye ni magatanu ngiye makabiri nabona ngahe ijana ku ijana utangiye gusebya mugenzi wawe ibyo mu wakabiri bizanye ute oya ntabwo ari kumusebya njye ntabwo ari kumusebya nyine impamvu ikizami cyabo ntabwo cyakingana nk'ikiwacu nange nshaka kumuha ikizami cyacu nabonemo n'arindwi ariko bamuha iki mu ishuri ryabo akabonamo 90 Nibiki bigiye gukurikiraho ugiye kumbwira gahunda zose zigiye gukurikiraho schedule yawe y'umunsi imeze ute mu cyongereza cyongereza se kujya hano ni cyongereza nyivuga ndi mu kigongereza hanze nange mvuga ugiye kuvuga cyongereza abari umunsi wo kwinanura nange yongereje hanze after fetching water urakurikizaho ibikini bikini after fetching water ambwo teacher at home and I first wash my body after washing my body I again plant because you are here and you may take for me where you can sit and we drink something or eat something. You want to back with us in Kigali? Yes. What do you miss in Kigali? For me, what am I missing? I miss to go at Bujasera. To go to greet my friend Karyuri. Karyuga hawe. And Sarongo. And I miss to go in a gift restaurant and I sit down and I eat something. I miss to go in a hope line and I see there what is this coming in use. Because it is the company which is big, that means that even they have many things every year, they should bring new things. What do you miss about Dorimbogo? Dorimbogo? I'm missing Dorimbogo, Dorimvubu, Dorimara. For me, his words makes me laugh. His words is so good. It makes me laugh. Because when it is come, the Dorimbogo comes in our province. Even it's in the same as district. Even the same as sector. You are proud of her? Yes. Don't you miss your best friend, Yago? Yago Suwejo. Koko kumugambi w'Imana Suwejo. Mama Tori, sinikeza ni bada so daddy. Umugi wa mucharu di so funny.
Gafura mutaba gitukeje gabonde mamfungura champagne mama dori siniyeza ni dada solari nimujye mu cyari mukayagogo murakumva cyane urumva cyane byasaze yakwirahango afite abafana benshi ni nyamasheke nuko Nyamasheke afite kandi nawe urumufana imbere cyane ugomba kujya kumusura rero tugerana ngabwira abantu bari bagukumbuye duhita tuzamura amazi kubera ko twatinze tubanze tujye kurya ku mushogoro sibyo ndababwira ati nitwa Nengru Fabrice abacu ni Nyamasheke umudugudu aka mu mudugudu rwa Kagaju kagari ni aka Kibogora subwa mbere umvisha iryo zina Kibogora kuko ari n'ibitaro bijwe Kibogora Polytechnic nayo urayizi mbo banyita Nengru Fabrice aho navuye nawe wahagera aho ngeze nawe wahagera na navutse mfite imyaka natakora igikenya mfite imyaka 7 ariko mu ndahagaze ndarebye neza neza kigenwa n'ikigana kigakurikirwa n'abantu benshi nimucuke nagera rero mugumye mujya ku rugendo online TV mukore subscribe share na comment nizo dukeneye nukora share cyangwa nukora subscribe hari kiri kintu uzaba wungutse nuko uzaba wakuze ikiganiro njye nta kiganiro cya nyangwa ngo kibihe ikiganiro cya nyangwa kikabiha kereka niyo nubwo naba narwaye marara y'umusarabiri 17 sinyangwa n'ikiganiro ngo kibihe abantu basenga imana bizera imana abantu basenga imana bizera imana nyine ntibakomeza aho imana ni byose turagira ati nuko byenda ukabyuka ukongera ukaryama ukabyuka nuko bari imana yabishatse ntiwanahumeka kabiri ku munsi ariko kubera imbaraga zayo urahumeka amena neze ko gihe